Narangiza ndamwica. Iki gikobwa abana bagikingiza. Nta kintu mugize, nta kintu mugize. Fiye, ngwino hano, ngwino hano, usigarire aha ngaha, ngwino. Shama, ndapfuye, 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 noneho ndapfuye, bindangiyeho. Bigenze bite, Nina? Yesu we! Shambwira, bigenze bite? Mama, Mariza ndamwishe, Mariza ndamwishe. Eh? Iwe, ndamwishe, nishe umuntu. Umwishe gute? Nyine. Uramwishe? Nyine nari nagiye kureba Deni, nari nagiye kureba Deni, najyanye na bya bintu wampaye. Ewe Yesu we, nishe Mariza we, nishe Mariza. Nari nagiye kureba Deni, najyanye na bya bintu wampaye, nabimuhaye. Babibonye? Eh, Babibonye nabyo? Eh, papa wa Deni yambonye, yanyirukankanye, menya ari guhamagara na polisi. Eh? Napfuye benda. Eh? Polisi, Nina, polisi? Yego. Mana yanjye, mana, noneho mana, mana, noneho ndakora Mama, ndakora iki? Tugomba kugira icyo dukora rero, uko byagera kose. Umva umubwire, umva, gira vuba, pakinga imyenda vuba vuba, usubire Uganda. Mana we, gira vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba, genda, genda uterura, genda uterura ibirimo, ntugera gupakira, uzane ibihari. Mana yanjye, mana yanjye, mana, umwana wanjye baramufunze. Mana, mana, gira vuba. Mama, ndagiye. Umva, yihute, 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 batagusanga. Mana, irukanka we, mana. Muraho bo kwa Kereni? Muraho. Amakuru yaguke, abana banjye bose mubikiye, eh, bwira. Icara tuvugane tuza. Ninde ubishe se? Ntabwo ari iriya nshinzi y'umukobwa wawe ijya kunyikira abana hejuru y'ikuzi, ukuntu kubyara bigora urabizi. Ubu se umwana ungana kuriya yakwica abantu akabashobora? Mbwira, mbwira ko agiye, ndashaka kumenya ahantu agiye nonaha, ndashaka. Wakerewe. Ndakomeza mukurikirane mpaka agezeyo. Wakerewe. Oya. Izi yajya, yagiye kare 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 kare, ntabwo ushobora no kumubona, yagiye rwose. Wambabariye ukamfasha ko Uramukura hese? Wambabariye, ubu nzongera kubyara, wambabariye. Iyakire, yagiye. Ntabwo byemeye. Uri kujya? Mubafashanya muri uru rugo rwanyu, mwambabariye ngakurikira abana banjye Ukurikira aba? Bayicike pe, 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 Ukurikira ujya he? Nari nzi ko ngiye kubona umukambwa mwuzukuru. Abana banjye bose bararikiye rimwe, ubu ndabyitwara mu nteko, wamfashije wowe ukabyara. Umukobwa wanjye yageze iyo ajya, ntushaka urekeraho, ntabwo wamugarura n'ikintu wakora. Ndabizi neza ko ubishoboye, wamfashije, n'uwawe ndabizi ko ari wo mwibyariye. Girira impuhwe, wifatanya n'uriya ukora amabi. Ahubwo urumva umwana wanjye yakwica umuntu akamushobora? Kandi bigaragara. Baze chérie, muri kujya impaka zitwa, numva hano hari urusaku. Urabyutse se? Ese yaba ari wowe papa wa Nanimba, ari Nanimba, ari iki, iyi ngirwamukobwa yananiranye muri uru rugo? Bite se byawe wa mugabo bundi? Umukobwa wawe anyiciye abana. Eh? Anyiciye abana. Ngo iki? Anyiciye abana, Deni na Mariza barabararitse. Umukobwa wanjye? Igo, umukobwa wanyiciye abana rwose. Ariko uko umuntu uvuga wica abantu, ninde muntu washobora abantu, ninde? Wa Hano mugabo, uri muzima cyangwa? Umuntu uca abantu ninde? Umukobwa w'uyu, dore namusanganye n'uyu nguyu yitwa Nani, yitwa Nani, yitwa Nani. Kuki abana? Andarikiye abana bombi icyarimwe, ubu ndi mu gahinda gakomeye. Wa mugabo, ntabwo uri umutekamutwe? Si ubu ibintu avuga ngo Karame, mwana wa. Ngo bihabaye iki? Ibintu avuga se urumva ari Karame. icyaha? Karame. Umukobwa Karame. wanjye ngo eh? Mariza arakangutse. Naho se wandebeye nimba Deni nawe yabashije gukanguka? Oya, Deni aracyasinziriye, sinzi ibintu bamuhaye, we ntabwo bamasinziriye, sinzi bisanzwe, ntiyakangutse. Hari icyo utari kwiyumvira, hari icyo utari kwiyumvira. Uzi umwana wanjye nari nsize imuhira ari kubimbwira. Nuko numvizemo umwana wanjye se, wambwiraga umwana wanjye Reka yishe abawe, nkubwire none uwanjye ukuntu ngo bimeze. ntukangutse, Rero ni iki kibaye? Njyewe mfashe, dore iyi, uyu mugore ureba manza afatanyije n'iriya nkora mabi, njyewe mfasha ndebe ko nakurikirana uriya mwana wanjye. Umva ko umwe abashe gukanguka ni amahirwe tugize. Mfasha rero ndebe ko n'uriya twamukurikirana Wa tukamugaruka. mugabo, tuza, njyewe uri kunshaka. Wabanje kumbwira ngo umukobwa wanjye ngo yikwikiye abana. Eh. None uguhamagaye yashyizemo ngo Mariza wanjye ngo arakangutse. Ubundi ni iki? Mariza. Mbona ngo yatangiye ku Dore Mariza yareba umukobwa wanjye, nubu uriya mukobwa yashaka gushakana n'umuhungu wanjye witwa Deni. Ushobora kuba utarubize ko njye babingejejeho, ni umushinga Mariza muremure. wanjye ashakana na Deni wawe? Yego. Hanyuma? Urukumva nari niteguye ko ngiye kubona ibirori bikomeye hano, none ndebera ibyo bankoreye. Ababikoze ni bande ubundi? Dore ni umukobwa w'uyu, ni nawe, ari nawe wawe witwa Nani. Ubu Nani yabaye Uretse Nani. gato. Ubwo aravuga Si Nina. ibyawe. Ubwo aravuga Nina, none se ko numva utakiza cyane, urumva Ibyo atari bintu nsanze muri gusakuza, ni nacyo kintu urusaku rwanyu nirwo nkanguye. Nibyo koko birabaye? Kuri kumbaza se? Iriya bara ryawe rinyiciye umwana. Ibyo wavuga byose, ibyo wakora byose, umwana wanjye yamaze kwambuka. Dore wowe icyo usabwa ni ukumfasha gusa. Mfasha. Wamenyereye kenshi. Dore bambwiye ko Mariza abashe gukanguka, reka mbikurikirane ndebe ko bana mu rugo bameze. Mu urwo rufunguzo ntirukinguye. Nduzi ko ari yanankingira ngo nakeneye ko nasohoka ngo nkurikire Mariza mu rufunguzo. Uyu mugore uzazana n'akatara uzakazana. Ubwo se nawe utangiye gushyigikira? Nibyo koko Mariza umwana wanjye yarapfanye n'uyu mugabo bazize Nina? Ariko uriya mugabo ufite ikihe kibazo? Uranyibagiwe kano kanya? Siko mwene se- Uranyibagiwe? Mwene Samusure avukana isunzu koko. Wibagiwe ibyo nakora? Ntabwo Nina yatinya gukora ibi bintu, nawe ari wowe wamubyaye. Nageze ngo ntabwo uzi ko ari amaraso Koko? amwe. Nageze ngo wabyibagiwe ko ari amaraso amwe. Mugeze aho mufata kwica abantu bya nyabyo, nzi ko ari ubugome bwakwaritsemo, ariko ndaje Utangiye nkwereke. kujya unkozaho intoki. Ndaje nkwereke nanjye. Karibu. Karibu. Bite byawe? Ni byiza. Mwicara. Ni wowe mukobwa witwa Mariza? Oya, ntabwo ari jyewe. Mariza ninde? Hari undi muntu mubana hano? Oya. Uwo tubana ntabwo ari umukobwa. Okay. Jyewe banyita Yvonne, ntabwo ndi Mariza. Ni Mariza se wabaye hano cyangwa uhaba? Oya, ntabwo mbizi. Okay, naribi hari utubazo nshaka kukubaza. Mariza yaba aba hehe? Nyine waba umuziho iki? Nta na kimwe pe, Mariza ntabwo muzi jyewe. Jambo fana. Yes. Uyu se ni iki cyawe? Uyu ni umugabo wanjye tubana hano. Umukobwa witwa Mariza wamuziho iki? Fande Mariza ndamuzi. Ni umwana wo muri uyu muryango. Yego, umwana wo muri uyu muryango. Ni iki kintu waba umuzi yose? Ikintu muziho ni uko twamubuze, gusa amakuru ahari ni uko yafashwe ku ngufu, ariko hari aho ari gukurikiranirwa. Mwamubuze ryari? Hashize igihe kingana iki mumubuze? Haciyemo nk'ibyumweru nka 3. Yego, haciyemo nk'ibyumweru nka 3. Mwaba mwarigize se mujya kumushaka cyangwa mujyana ikirego? Mutanga ikirego? Ikirego twaragitanze, no kumushaka twaramushatse, ahari twarahamenye. Mwarahamenye? Yego. Ubu ngubu se arizuza ahantu ari? Urugo arimo turahazi. Okay, none se afite imyaka ingahe Mariza? Afite imyaka 20. Imyaka 20. Yego. Kuva afashwe ku ngufu hashize igihe kingana iki? Tekereza ko byaba ari ibyo byumweru 3, kuko ntabwo twongeye kumubona muri uru rugo. Nta mwongeye kumubona muri uru rugo? Yego. Hari ikindi kintu se waba umuzi uzi nyine ku bijyanye ku makuru ya Kamariza? Ya Mariza? Ikindi ni uko twabashije nyine kugera muri urwo rugo abamo, dusanga nyine yataye ubwenge, ntabwo nyine ubwenge bwe ntabwo buri ku murongo. Ubwenge bwe ntabwo buri ku murongo. Yego. Ubu sayizi umuntu akubwiye ati jya kunyereka hari wamujyanayo? Yego, twagenda nta kibazo afande. None se sorry gato mubaze, madamu wawe yaba azi Kamariza cyangwa ntabwo amuzi? Ntabwo amuzi. Kandi ari umuntu wo muri uyu muryango. Ahaje vuba afande. Reba ahaje vuba? Yego. Okay. Murakoze, nicyo nashakaga. Ubwo ningira ibindi nkenera tuzabahamagara. Sawa, murakoze namwe. Yego, namwe murakoze. Yego. Wirirwe. Yari arimo arakubaza Mariza. Nese sa Mariza uramuzi? Igihe umariye muri uru rugo se wowe ntabwo umuzi? Ese genda ndabizi. Ese kuba utansobanuriye ninde wabimbwira ibyahano? Ntagusobanuriye se wowe wagiye ugabanya nawe. Ngabanya iki se noneho Mana yanjye? None se ubu ngubu iminsi ishize urahangaha muri uru rugo, ni ubwa mbere wumvishe iryo zina Mariza? Ese Jafande ko yinjiye akambaza Mariza kandi niba nararyumvise se genzi ko Mariza abaha. Tuzi no kushingaho gusa uzatinda umumenye. Sawa nari. Mwana wanjye, siko ndi kumva Mariza muri mu rukundo, siko kuramukunda ho? Mariza se? Mariza ndamukunda. Koko nsigaye numva ibitekerezo byanjye byose ari Mariza. Ese umubiri wanjye wose utembamo Mariza. Ni ukuri. Ashobora kuba ari we waye amaraso atembera mu mubiri wanjye. Ndamukunda cyane. Siko maze kuba umugabo koko. Sibyo ko ntabwo ndabimubwira. Ariko target nuko ngomba kubimubwira. Utazabigishwe ugasanga baramukujyana. Burya Mariza ni umwana mwiza, nanjye ndamukunda, naramushimye. Nkeneye ko ibi bintu bikurikirana ku buryo bizagenda neza cyane. Rero mbicaza ngira ngo mbabwire, ngiye gusubira mu rugendo rw'akazi USA, ndamara igihe kingana n'ukwezi. We na Fiyete ndabasaba ko murihangana, ntabwo nzatinda, nuko ari akazi ndimo ndagira ngo ndebe ko ibyo byose twabitegura, nzasange waravuze ijambo ryiza. Dadi ntabwo tujyana. Oya. Wowe ugomba gusigara, ugiye gusigara ukurikirana gahunda z'uru rugo neza. Ikindi kandi ugomba kumenya ko Dima atazagaruka muri uru rugo, atazarugarukamo ngo umwemerere, ategereze azabanza aryozwe amakosa yakoze. Ntabwo cyahinjira kabisa kiraki. Twumvikana. Oya, ubwo umpaye itegeko kandi ukaba unsize nk'umuntu mukuru mu rugo, nzasigara ku rugo neza. Ndabizi rwose naribyaye. Kandi mbizi neza ko nzakora ibintu neza usange nta kibazo. Pangiye kutanshimira sinzigara neza. Cyane rwose kandi ndanagushimira cyane mwana wawe. Noneho uzanzanira iki ubu ngubu? Umva nzakuzanira jezi ya Arsenal. Wow, dadi nanjye uzayinzanira. Umva nta kibazo nzabibazanira abana banjye. Barakoze. Rero mwakwitegura tukareba ko twajya kuruhuka kugira mbone ko nza kuzinduka, ndagenda n'indege ya saa 3. Ndebe ko naba nabiteguye neza, then urugendo ndukomeze. Apo n'ubundi ngiye byo mu gikoni namaze kubishyira ku mulayini. Wow, si wumva sigaza ubwenge si. Reka narakuze nese undi mwaka ntiwiyongeyeho. Yego mwana wanjye, ku rugejuru nawe nejo ubundi nkatangira nkumva abantu bari kumbwira ngo turashaka kubazizi. Narabibonye bari kwishyira ku byangwe. Asa neza iyo agiye kuva ese wimfunga umuntu ariko abivuga aba asa neza ahantu hose. Ni ukuri amaze gukora. Yego bana, nezezwa n'urukundo ruri muri uru rugo rwanjye, muzakomerezaho ntihazagira ikirurogoye. Maze rero ngaho muhaguruke tujye kuruhuka. None se dadi karame, ubwo gahunda ndaza kuguherekeza kabisa. Niko bimeze. Ese ubundi wowe kumbona mu rugo rwanjye uza kuwishakiye buri gihe ufite ikihe kibazo? Ubwo se icyanzanye ntacyo uzi? Rose ngiye nderekwa. Kakanya urijijishije. Nderekwa? Nje kureba amafaranga. Amafaranga se y'ibiki? Ngiye nsigaye ndi banki yawe. Ibyo nakoze. Wakoze iki? None se ibyo wambwiye gukora ntabwo ubizi? Narabikoze, nje kureba amafaranga yo kuvuza umwana wanjye. Umwana mwampaye ameze kuriya, mwakigize ikigoryi yararemaye kuriya. Mbese urabona ntagomba kumuvuza? Harya wakoze iki? Ubu ibyo wambwiye aka kanya urabyibagiwe? Njyewe Reka nkajya nkubwire. Ugomba kumpa amafaranga nkavuza umwana. Urimo uranzamurira isukari. Kandi ndava hano nyajyanye. Ko nta soni Urabona ufite. ngenda Naguhaye akazi. Gukora akazi birakunanira. Umuntu aradegembya. Wabikoze ute? Umuntu ni muzima arimo aragenda yidegembya, nawe uri kuza kuntera iseseme. Ubwo sinamenye n'inzira byaba byaraciyemo, ariko njye nakoze icyo nagombaga gukora. None warabikoze. None ugiye kumpa umwana umuzana ndashoboye no kugenda. Uranzi? Niwe wanyemereye ko Ndakubajije, uranzi cyangwa uranyitiranya? Oya, ugomba kunyishyura. Iyo ukibona ari nanjye ntabwo biri bukunde. Iyo ukibona cyapfuye. None se ngenda abana umwana w'ikirema kandi warananyoheje nende ndi kuvura umuntu kambwira ati twambwira ibyo ngomba gukora nkabikora, none utangiye kunyihinduka. Wakoze iki? Ariko abantu mubayeho mute? Wakoze iki? None se umuntu arakubwiye ngo umuhe imiti imugoba, ariko narayimuhaye. Yarayimuhaye se? Ari system byagiyemo, urumva ninjye wewe wabizira. None ngiye kumva abantu rega babana basigara bamwitaho. Mbese ibyo ngiye birandeba, ngiye naguhaye akazi. Rero akazi karakunaniye narabisigiye, sibyo? Mukomereze aho wa. Ndumva muri umushinga mwiza. Ntabwo Urandeba iki? Wowe se kandi uteturutse? Ntashye iwacu nje guhangana nawe. Hanyuma urakora icyo ahangana? Uje guhangana nanjye. Hari ikinzanye hano navuganaga n'umugabo. Uragarutse ngaguha ibinini binyica. Arabizi gahunda dufitanye. Reka rero mbabwire ikintu mutazi. Mwese mugomba kuborera gereza. Mwese uko mungana. Bande se baborera gereza? Bande? Ngiki nta soni. Reka rero nkubwire, ntugire ngo umwe Mariza waruzi. Wabirose ariko. Uri mu nzozi. Banza winoshe wumve ko udasinziriye. Ababorera muri gereza sinjye. Bitwaje iki ku buryo butajyayo? Ndenda kuboreramo se byagenze bite? Ari wowe mboreshereje mwese mwese. Uzababanziriza guherutse. Ibyo wakoze ntabyo uzi. Nakoze ibiki se ko nakoze akazi kanjye? Wakoze akazi kanjye. Imiti wampaye yari yo kugira. Yagukijije se ntureba ko nta kibazo ufite? Hari ushobora ko yamvuye. Ntabwo uri muzima se sindeba. Hari ushobora ko nayinyweye. Nzi ko wayinyweye. Kandi nari nyizeye pe. Yewe nayiguhaye nayisuzuma. Noneho rero winyikanantura. Aha wicaye ni mu nzu ya data. Urabyumva? Mbareze rero wasohotse. Ibyo mupanga muhurire ku gasozi aho mwahuriye mugende mu bipanga. Njyewe uyu mugore ntabwo bikunda. Navuze ngo sohoka. Ntabwo byakunda pe. Urimo urapanga indi mipango yo kunyica. Ahubwo se ugarutse ute? Aha ni iwacu. Urashaka ko ngusubiza za ngutiya zawe? Urabona ko nazikuyemo ntakizambara. Kuzikuramo no kuzisubizamo bisaba iki? Amaboko yazambaye si yazambuye sino yazisubizamo. Oh. Hey. Burumva rero nyine ari ibintu by'ibitangaza wakoze. Reka rero nkubwire. Igihe ngezemo ntabwo ngitebwa ubwoba nkawe. Ahubwo icara hasi. Urebe icyo nshoboye, urebe n'icyo nzanye. Urabizi neza? Uzanye iki? Anti, ibintu wankoreye. Uzanye iki? Ibintu wankoreye. Nje kukwishyura nariya mahabara yawe yose uhereye ku murongo. Uzanye imbunda ugiye kuturasa se? Nubu se mbikwereka ibyo nkora.